Yes, mbanje kubasuza bakuzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu shisaro kazi isi yose nkomeze mbifurize amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisazwe ni Pilot Rwanda wa musoro ugenda bagezaho amakuru menshi abagiye atandukanye amakuru abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi menshi abagenda cicikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda nabatindiye rero ngiye kubagezaho amakuru mashya breaking news ngira ngo murabizi neza ko nababwiye mwiseneze Josiane ko asigaye afite umukunzi mushya ibyo nababwiye ubwo mwiseneza Josiane yabengwaga n'uwari waramwambitse meta tuyishimire Christian amusaba akazamubera umugore ndetse bakanateguza abantu ubukwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri byaje kurangira batabukoze ndetse bateguza abantu itariki nayiza kurenga nza kubagezaho uko byaje kurangira mu gushwana kwa mwiseneza Josiane ndetse ana tuyishimire Christian bari bari mu rukundo igihari rero nababwiye nuko Mwiseneza Josiane afite umukunzi mushya ndetse bakaba bagomba kubana nk'uko amakuru nkura mu nda y'isi angiraho ibi ni ibintu abantu benshi bakomeje kugenda bibaza baravuga bati ese Mwiseneza Josiane ni gute atandukanye n'umukunzi we aka kanya kabonye umukunzi mushya abantu benshi bakomeza kwibaza ibintu byinshi gusa igihari na kindi nuko Mwiseneza Josiane yari asanzwe aziranye n'uyu musore ndaza kubabwira izina rye gusa amafoto muri kugenda muyabona n'uyu musore mbere yuko abana cyangwa akundana na tuyishimire Christian mbere yuko bajya mu rukundo ndetse tuyishimire Christian akavuga amagambo akomeye cyane ubwo yavugaga ngo aho kuba umugabo umunsi umwe nabimbwa igihe cyose aya ni amagambo yavuzwe na tuyishimire Christian ubwo yabengaga mwiseneza Josiane ndetse anapostinga ifoto asa nkaho ari mu mucanga rwose ari guseka ni ifoto yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye ndetse nanjye nabagejejeho iyo foto mbagezaho inkuru yuko mwiseneza Josiane yashwanye no bakurana gatwishimiye Christian ndetse engana babwira ko mwiseneza Josiane afite umukunzi mushya ndetse ikindi nuko umujyanama mukuru wa mwiseneza Josiane ari we Mimi Mirage yamaze kubihumugisha nkuko muri kubibona mu mafoto Mimi Mirage ya postinze bigaragara ko yishimiye uru rukundo avuga ko abakunda nuko uvuga ko akunda mwiseneza Josiane n'umukunzi we mushya niki garagaza rwose uburyo uyu musore asigaye akurana mwiseneza Josiane ndetse tukazareba ibizagenda bikurikira uru rukundo rwabo twavuga ko rugwiza cyane kandi rushimishije aya ni amakuru breaking news dasanga handi hano mu gihugu cy'u Rwanda aya mafoto na handi wayasanga nkuko muri kubona kuri aya mafoto hari aho Mimi Mirage ngira ngo murabyibuka neza hashize igihe kirenga umwaka aje mu gihugu cy'u Rwanda hari mu mwaka w'2019 n'imyaka ibiri rwose igiye kwikubita icyo gihe Mimi Mirage aza mu Rwanda yasuye mwiseneza Josiane aho yiga muri Nesi Ruhengeri batembera umujyi wa Musanze icyo gihe rero Mimi Mirage yari kumwe n'umukunzi wa mwiseneza Josiane ubu bari mu rukundo icyo gihe rero bari kumwe asa nkaho ari muri management yariko igihari nuko basigaye bari mu rukundo amakuru ari kugenda abigaragaza Mimi Mirage rwose we yari postinze mu minsi nk'ibiri ishize avuga ko abakunda cyane ashyira ifoto bari kumwe yasaga nk'uca amarenga yerekana ko mwiseneza Josiane asigaye afite umukunzi mushya abantu benshi babibonye n'abatarabibonye ngira ngo muri kubibona mu mafoto ari kugenda mbereka aho Mimi Mirage yari yabipostize ku rubuga rwe rwa Instagram abihumugisha ikindi nuko tushimire Christian yavuze amagambo akomeye cyane ngo single is an opportunity to live life on your own terms and not apologize. Guys, ngira ngo abumva icyongereza mwabyumvishe neza ni nko kuvuga ngo kubaho uri ingaragu ni amahirwe yo kubaho mu buzima nta n'umuguha amategeko cyangwa ubwira ubuzima bwawe cyangwa nimba wakoze ikosa ukamwapologizing ni ibintu byinshi ahita avuga ngo no stress ni amagambo yabaje mwiseneza Josiane ubwo yapostingaga nubwo atarafurowingura akundanaga gusa igihe hari nuko mwiseneza Josiane asigaye akurana n'uyu musore bamaze iminsi bakundana nyuma yuko atandukanye na tuyishimire Christian wo mwishongoyeho abanyarwanda benshi bakabara mwiseneza Josiane agura n'ibazo bikomeye cyane akaji wabo mu karere ka Karongi irubengera akajya kwitabwaho na nyina ubwo yari asigaye afite ikibazo cya stress bitewe nuko uyu mwari w'umukobwa yari yanzwe n'uwari umukunzi we ariwe tuyishimire Christian ariko igihari nuko asigaye afite uri kumuhoza amarira uyu musore rero yitwa Azak Pro abamuzi cyangwa
abatamuzi yitwa Zack Pro ababonye amafoto ye. Uyu rero ni umusore usigaye ari mu rukundo na mwise neza Josiane, bakabishimye mu rukundo. Reka tubabwire ngo urukundo ni rwogere, urukundo ni rwogere. Mwise neza Josiane umukobwa w'abanyarwanda, Miss w'abanyarwanda, Miss Populate 2019, umukobwa ukunzwe kurusha abandi hano mu gihugu cy'u Rwanda, umukobwa washyigikiwe n'abatari bacyano mu gihugu cy'u Rwanda, akaba asigaye afite umukunzi uri kumuhoza amarira. Yatwishimire Christian wamubabaje. Ni ibintu rero byo kwishimira ku bakunzi ba Mwise neza Josiane. Nyuma y'iyi nkuru uyu munsi twakiriye inkuru y'agahinda gakomeye cyane, inkuru y'agahinda k'urupfu rwa Big Boss, umwe mu bantu hano mu gihugu cy'u Rwanda bari bakunzwe ndetse bari bazwi cyane, basetsaga abatari bacyane mu gihugu cy'u Rwanda, bamukundaga. Yaje kwitaba Imana ubwo yarari mu karere ka Musanze. Ni inkuru yasesekaye mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda, abazwa bikomeye cyane n'urupfu rw'uyu mugabo wari ukunzwe cyane rero waje kwitaba Imana. Abanyarwanda benshi bakabazwa n'urupfu rwe. Uyu munsi akaba habaye impfu nyinshi zigiye zitandukanye. Uyu munsi navuga ko wabaye mubi utigeze uba mwiza habe namba. Kuba rero Big Boss yapfuye, tukaba twamwifuriza iruhuko ridashira ndetse tugakomeza umuryango we, kuko ni ibintu bikomeye cyane kubura umutware w'urugo. Ubusanzwe uyu Big Boss yitwa Habana Bashaka Thomas, nubwo azwi ku izina rya Big Boss, akaba yaramenyekanye cyane nk'umuraperi ubyibushye kurusha abandi mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko yavugaga ko rwose azakora indirimbo na Barry Cross, ndetse akaba n'umukinnyi wa filime hano mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru rero akaba yangezeho avuga ko yamaze gusezera kuri iyi si y'abazima, akaba ari inkuru yatangajwe nabo mu muryango w'uyu mugabo Big Boss. Inkuru y'urupfu rw'uyu mugabo wari umaze kuba kimenywa bose kubera uburyo yasetsaga abinyujije ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube, yasakaye hose mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 6/2021. Umwe mu bane inshuti ze za hafi akaba umunyamakuru wa Arabie Radio Rubavu, Joe Kubwimana, yabyutse yandika kuri konti ya Facebook iby'agahinda yatewe n'urupfu rw'uyu musore, avuga ko atazamwibagirwa. Yagize ati: "Breaking news, Big Boss mwakunze muzana muri game yarangije kwitaba Imana. Iyi nkuru inciye umugongo kubera uburyo kubyakira bizangora cyane." Samingo, umudamu wo mu karere ka Rubavu, nawe wakoranye ibiganiro byinshi na Big Boss ndetse bakanakirana filime, nawe mu gitondo cyo kuri iki cyumweru yabyutse atangaza ko atewe agahinda n'urupfu rwa Big Boss, ndetse avuga ko atazapfa kubyakira. Ati: "Kuki nkomeza kumva inkuru mbi mu matwi yanjye? Koko Mana waminduriye nkumva ni nziza byibuze ko ibi atari byo, ubu koko uragiye?" Nawe Samingo yatangarije itangazamakuru ko amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo wababaje benshi yayamenyeshejwe n'umuvandimwe wa nyakwigendera, mbibutse ko ari muri umuntu nawe watangaje aya makuru. Aya makuru avuga ko Big Boss yitabye Imana nyuma y'uko yari mu mujyi wa Kigali. Ikindi nuko yari yarakize, dore ko hari haciye igihe bitangajwe Abanyarwanda bamaze kwimenya ko arembeye mu bitaro bya Gisenyi. Uyu mugabo agiye amaze gukora indirimbo yise Jigijigi, nk'uko twabagejejeho inkuru y'ineguza yayo tariki ya 7/2020, aho yagarutse ku muhanzi Amaji The Black. Yari umwe mu bagabo bisanzuraga cyane, agakunda kuganira na bose. Imana imuhe iruhuko ridashira. Ndabashimiye cyane, ni Pilot Rwanda.